Hello, hello again. Reka nsuhuze buri umwe wese ubashije kugera kuri iyi video, washakaga kureba uburyo yabona amanota y'umwana we, ndetse n'umunyeshuri muri rusange washakaga kureba amanota yiwe. Mbere ya byose, mbere yuko njya kubereka uburyo wabonamo amanota yawe, reka mbanze mbifurize bonne chance, muze gutsinda bana mwakoze, yaba mu wa gatatu, yaba no mu wa gatandatu primaire. Mbifurije intsinzi idasanzwe ku muntu wese ubashije kugera kuri iyi video cyangwa n'utabashije kuhagera. Mwese muri makeya mbifurije intsinzi idasanzwe. Reka dutangire. Uraza kujya muri telefone yawe, nurangiza ujye aho usanzwe ukorera research. Uraza kugenda aho usanzwe ukorera research, hanyuma ukandeho. Ishobora kuba Phoenix, ishobora kuba Chrome, ishobora kuba ari Google, hose ugiyeyo ntacyo bitwaye, ariko ngewe ndaza gukoresha Phoenix mu buryo buboroheye. Nanga nanjye nagiye, uraza kugenda aho wandike NESA result. Numara kubyandika, kubisearchinga, hari uburyo burahita buzaho, utegereze. Muri ubwo buryo buri buzeho, urareba ahangaha kuri ubu buryo ubu ngubu mwanzeho. Ubanze urebe neza ko ari ubu buryo mwanzeho, utaza kuvuga ati ngo nakuyobeje. Hanyuma nidusoza iyi video, ndaza kubabwira n'ubundi buryo bworoshye bwo guhita ubasha kujya hehe, kwita usearchinga byihuse bitakugoye. Reka tubanze dusoze iyi video, ndaza kubabwira tugiye gusoza. Ikintu cyo kiriho ni uko NESA nyine yahinduye uburyo yajyaga itangamo amanota. Ndizera ko muri no kubibona ku bantu bari basanzwe banareba amanota y'abanyeshuri. Ndizera ko muri kubibona. Hano turaza kugera kuri iyi nuza website yabo. Nitumara kwigeramo, urabona ko hano hejuru, hano ku iburyo, hano hejuru iburyo, hari ahantu handitseho Icyongereza, Ikinyarwanda hagati, ku ruhande Igifaransa. Ubwo bitewe n'ururimi wumva uraza gukandaho. Ariko reka byose ngerageze mpfe gukandaho, kuko hari n'abantu batari kumva ibyo ndi kuvuga, ariko nta kibazo, reka nkandeho. Hano ni ku Cyongereza, murabona ko byo nabikanzeho. Hano ni Ikinyarwanda, hano ni Igifaransa. Ok, ndizera ko byose mubibonye. Reka dukoreshe uburyo bw'Ikinyarwanda niba ntacyo bitwaye. Kugira ngo nyine n'ababyeyi n'abandi bantu bose batazi icyo Cyongereza cyangwa Igifaransa biborohere kubireba. Mba ndebera ku nguni zose. Reka dukande ku Kinyarwanda. Urabona ko tukimara gukandaho bahise bazana ngo uburyo wareba amanota yawe. Ibyo byo ndizera ko muri kubireba. Turamanuka, hari option ebyiri. Urabona ko iya mbere ari ukureba amanota, iya kabiri yo ni ugusaba nyine ko basubiramo ibizamini byawe wakoze. Ibi byo reka tubyirengagize, nabyo nzabikora muri video y'ubutaha. Ku banyeshuri nyine baba bakeka yuko ibizamini byabo babikosoye nabi, bakaba bifuza yuko babisubiramo. Reka twe twirebere iby'uyu munsi byatuzanye, kureba amanota. Uraza ukande mwankaha, hanyuma harahita haza uburyo bwo kwandikamo index. Uze kwandika iyi index neza, nta kintu na kimwe bagiyemo, kuko hano iyo wibeshye amanota ashobora kutaboneka, cyangwa mo kimwe ukarebera undi munyeshuri utari uwawe, cyangwa nawe ubwawe nubona amanota yawe ukaza kugira ngo ntabwo yasohotse. Uraza kureba neza izi index zitangira z'ikigo, ukurikizeho izi inoza wigamo, niba ari ORC cyangwa ordinary level. Ibyo byose urabyemezamo, numara kubyemezamo ukurikizeho code y'umunyeshuri. Iriya code y'umunyeshuri y'ikivaho rero, ukurikizaho umwaka yakoreyemo. Uri kubibona ko aka kanya ngiye maze kubisoza, reka turebe. Noneho urabona ko tukimara gufungura bahise batubwira aya magambo uri kubona aha ngaha. Aya magambo impamvu aje ni ukubera ko amanota ngiye nabikoze atarasohoka, ariko mwebwe naza gusohoka urajya ubikandaho uhita ubibona. Njye nakoresheje uburyo bw'umwaka ushize, bari no kubyanga kubera ko bahinduye interface, bahinduye uburyo bushyashya bwo gutangazamo amanota. Ndakeka muri kubibona. Rero nari nababwiye ko ninjya gusoza video ndibuze kubabwira uburyo mwajya mubireba byoroshye. Jya muri description, urakanda kuri iyi video, numara gukandaho hasi urebe mu bintu byinshi, more about, hasi gutya muri description yanjye na pininzemo noza y'uburyo wajya uhita ukandaho ukajya kureba amanota. Link nayishize ku bantu rero muba mushaka link iri aho munsi. Ndetse nifuza na buri muntu wese wabashije kugera hano, reka nongere mbasuhuze nanabasezera, babwira ati njye ndike w'Abanyarwanda, njyewe nkora ibyegeranyo ndetse nanabagezaho n'inkuru muri rusange ku bantu bankunda. Ushatse wajyaho ukareba niba ntacyo bitwaye, ariko. Niba ari amanota gusa ashaka kwirebera, ntacyo bitwaye nabwo. Kora subscribe niba nagufashije, niba koko nagufashije, kora subscribe, unshimire muri comment niba bishoboka, ubundi twongere guhuza ubutaha mu kindi kintu.